Shiriwe Ambuche Anone Tukuje Tuwakamate Shiriwe Ambuche Anone Tukuje Tuwakamate Shiriwe Ambuche Anone Tukuje Tuwakamate Shiriwe Ngoni igiti cy'umugumba gumambango kirarahaba bahuza za roti Tito Thomas Manase Sironi nitanga ngabo bonkekesha Chantal Samura rwa mutumye nk'amezi furi. Iyi ni Ambuche Show. Ambuche Show mwari musanzwe bamenyereye ko Ambuche Show tuyikorera ahantu mu nzu, tuyikorera ahantu mu dukorana n'amakouple, dukorana n'iki, ariko Ambuche Show y'uyu munsi itandukanye n'izindi Ambuche Show mwari musanzwe muzi. Kuri kamera ni mwenyewe ni Ambuche Show nje muntu nje nyine uzikoresha. Nta wundi muntu uzikoresha Ambuche Show kwisi nje nyine. Ubwo ndi uzoyitegura zo banyiganye. Hano rero nkuko mubibona turi Kitengela niho twatemberereye twaje gusura umurimo w'Imana, twaje gusura umurimo w'Imana. Ndagira ngo ko murabona inyuma yacu hari ko murarangiza ikanisa rihari, iri kanisa ni rya Foursquare Nairobi. Tuvuye mu muganda nkuko mwabibonye, umuganda twakoze umuganda hano, hari inyubako ebana, hari kanisa ryiza kabisa, niryo kanisa rya mbere rinini riri muri Nairobi kandi ryubakishije amabuye. Bano bantu mubona hano rero nibo bashumba ba Foursquare Nairobi. Twatangira hano ku ruhande ukatwibwira ukatubwira n'inshingano ufite muri Foursquare na pastor hano nawe akatubwira. Okay, amazina banita Seventh John, ndi umushumba, uyu ni mugenzi wanje. Nawe ni umushumba wa Foursquare. Yego. Aha. Rero ntabwo turi butinde cyane kubera ko turi mu muganda n'ubundi ariho tubasanze. Dusanze muri mu muganda, natwe twagerageje twabafashije, ariko vraiment ebane Foursquare hari akazi dusanze hari umuganda, mwabonye ingorofani hari twasonze twujuje ikanisa mwe imbere. Wazisesha. Wabonye zo nasesha nujuje nk'umunani. Rero pastor, abantu benshi bari hano muri Kenya, wenda abenshi ntibazi Foursquare iherereye, ntibazi Foursquare imaze umwaka umwe itangiye, ariko biratangaje kubona ikanisa rimaze umwaka umwe ritangiye ari ryo rifite inyubako nini ingana gutya hano muri Nairobi. Ndibaza ko nimwe bantu mugize igikogwa kinini kabisa kigaragarira umuntu wese mu gihe gitoya gishoboka. Rero abantu bo kwibaza bakavuga ati se ibanga mwakoresheje nirihe kugira ngo mwebwe mu mwaka umwe mube mumaze kugira ikanisa ringana gutya, inyubako ingana gutya yubakishije amabuye isakaye, nibi bisigaye inyubako nubwo zigikomeje nyine hakirimo indani bakiya bahakora, ariko vraiment ni igikogwa gitangaje. Njewe byarantangaje kuko nibwo nageze hano mbere, ariko ubu no bwa kabiri nari mpageze birantangaje. None pastor niki wabwira abantu ibanga mushobora kuba mwarakoresheje kugira ngo muri uno mwaka umwe mumaze kugira ku bikogwa bingana cyangwa Foursquare ya hano Nairobi? Okay, murakoze cyane. Uzukuri turabashimiye cyane. Kuri iki kiganiro zenda tubashe gukorana. Mwari mutubajije mutubaza se n'uburyo ki twakoze kugira ngo tubashe kugera kuri ibi bikogwa. Muzukuri nta kindi cyane gihambaye twakoze, ariko kandi hari icyo twakoze kugira ngo tubashe kugera muri ibi bikogwa mwagiye mureba. Ikintu cya mbere nukugira vision. Twarabitekereje cyane murabona hano muri Nairobi na hantu hagoye cyane, bitewe n'abo turibo biragoye cyane kugira ngo abantu bafite ubutaka bwabo baba bafite zino nyubako
ni ibintu bigoye abantu babitekereje cyane kabisa. ariko mu by'ukuri ntabwo twigeze ducika intege, twaravuze ngo uko bimeze kose hamwe n'Imana tugomba kuba dufite ahantu hacu kandi tukubaka. Noneho tumaze kugira iyo vision zabaye ngombwa kuko abo tugenda dukorana umurimo, yaba ari mugenzi wanje yaba ari n'abakristo dukorana, noneho turavuga ati mu bushobozi dufite tugomba gutangira kugura ubutaka twarangiza tukubaka. Ariko cyane cyane navuga ikintu cyadufashije cyane ni vision, nico kimwe kuko ibikorwa byose ntimwe bikora mudafite vision. Tumaze kugira vision rero duhuza ubushobozi twari dufite. Tumaze guhuza ubushobozi twari dufite twatangiye mu by'ukuri nta mafaranga menshi dufite, ariko kubera ko twatangiye Imana igenda idufasha, haba muri twebwe haba n'inshuti n'abavandimwe bagenda badufasha. Ikigira gatatu no gusenga, nico kintu gikomeye cyane. Hari nabogira ubwo bushobozi ariko noneho Imana itabiri ngo ntibikunde, twarasenze Imana igenda idukingura imiryango birakunda. So iyi ni Ambuche Show twaje gukorera kuri tele ku rusengero rwa Foursquare Nairobi. Nkuko muvyumvishije kabisa ni ibintu ni ubirebye ubundi ugeze hano nuko muba mubibona kuri kamera, ariko ni kanisa rinini, imbere ni rinini, inyuma ibibanza byabo baguze bubaka mu kanisa ringana gutya. Ni ibintu bigoye nkuko pastor yarabivuze hano Nairobi kugira ngo ubone ubutaka bungana gutya ubushiremo inyubako ingana gutya. Kandi tunabamenyesha ko n'ubundi inyubako ntirarangira, inyubako iracakomeje. Ko murareba ukuntu kanisa rikimeze, imbere mwabonye ukuntu rimeze, ntiriruzura kandi rikeneye kuzura. Podium ikaba iziza za kisasa mugana w'abaswahili, ibintu nyine bikagenda neza. Rero Pastor Sevinto umushumba wa Foursquare hano Nairobi, uko iyo wicaye guca ukareba nk'iyi nyubako ingana gutya ibari ku mutwe nijo yanteye ubwo iyi nyubako noryama nkavuga ngo iyi nyubako yose ndi ku mutwe nijo bayubatse. Ni ibintu vraiment bishimishije. Pastor we niko wabwira abantu badukurikiye nyine. Mbere ya byose ndagushimira by the way. Asante sana. Kuko twabiteguje last week ushize dutegura umuganda, utekereza ko waza kudufasha. Imana nawe ukoze kabisa kabisa, wabaye kugerageza cyane. Ndakigushimira kabisa kandi kumva ko hari ico nawe ugomba gukora hano. Hari ikintu nje mbwira abantu, iyo ukora urikorera ntukorera undi cyane. Noneho nk'iki gikorwa cy'ikanisa, iyo wumva ko hari ico wakora nta muntu ushaka kugikorera, uri mucikorera we ku giti cyawe. Ibi wakoze uyu munsi ni wowe n'umugisha wawe ku giti cyawe. Ibana umugisha w'uyu munsi nawe utahanye umuganda wo kuri Foursquare, ndaryama sinzi. Kandi ukunanje zoza mbwira umuntu ku rusengero ku ikanisa rya Foursquare harimo ukuboko kwanje nakoze umuganda. Niko bigomba kumera cyane. So ikintu cya mbere ndashima Imana ko yabanye natwe, kuko mugenzi wanje Pastor yarabivuze. Twatangije umurimo bigoye, twatangirije ahantu mu Karumu, ariko nkuko wabivuze ntituragira imyaka 2 ntirashira dutangije umurimo. Ariko kuri ubu twaguze ibibanza byacu, twubaka imyubako ingana gutya. Natekereza ko cyane cyane buriya hari ikintu tutasobanukirwa cyane. Iyo Imana yaguhamagaye, iyo yabahamagaye gutangiza umurimo wawe, inzira nini yicamo kugira ngo bigende neza. So Bibiliya iravuga ngo yatangije umurimo mwiza muri twe n'izawusohoza. Ikibazo se ni nkubwira ijambo rari. Naryumvise sinzi aho cyanditse ariko ndakizi. So kubona tugeza ahantu by'ukuri ku giti cyacu biratunezeza cyane. Hano muri Kenya ni bakeya usanga bafite imyubako mu bibanza byabo cyane, ariko kuba tugeze ahantu hangana gutya kuko mwabibonye ni igikorwa kabisa kidushimishije cyane rwose. Tunamenyesha abantu ko gukora umuganda hano kuri Foursquare ntabwo bisaba ngo buri hano muri Kenya. Umuganda kuri yo gukora umuganda aho uri hose. Wokora umuganda ushobora kutaboneka hano presence nyine ngo presence yabigaragare hano, ushobora no kwishura umuntu
parijuru Yeah, ibyo yeah. bitaga ni parijuru iwacu ukishura umuntu akaza akirirwa hano Foursquare yahakora. Okay, by the way hariho abandi usanga atabaye hano Yego. akohereza akariha umufundi Akirirwa akirirwa akora. akora. Hari abantu benshi badufashije ndabashimiye bari US. Ubushize twakoranye ikiganiro na Garas. Yego. Hari abantu ntituziranye pe Yego. ariko wasanga noherereje idafari nabonye kabisa. Vraiment ubundi ntabwo twadusabira Foursquare y'ubufasha ahubwo ko turagira ngo burya abantu batangije igikorwa ibi bintu biragoye nuko abantu bataba bavyumva wenda batari muri Kenya ntibabizi ariko muri iki gihugu kubona ubutaka bwanyu mu kubaka mwinyubaka ingana gutya bitewe n'utuzi dufite hano urumva ni ukwitanga ni kwa kwitanga bavuze no gukora akazi wikorera utakorera undi muntu so undi muntu wogira umutima wo gushigikira umurimo w'Imana itorero rya Foursquare yari hajyubakwa hano Nairobi wotanga ni idafari ryawe aho buri hose abe nubwo buri Bangladesh idafari ryawe nyine hari ukuntu ibintu byose byabaye mu kiganza M-Pesa ntahantu itari ahantu hose no mu minembwe dusigaye twohereza amafaranga gahuruka mu mahoro so umuntu wese wogira icyo akora ukumva hari ikintu wakora hano kuri zino nyubako ukumva nawe byibuza wotanga woheza wo kwiri gusiza hano mu ikanisa urabona muri cyari kumenamwe amabuye hari ushaka kuba ati nanje ndaza gufasha mpanga igice kimwe cy'uruhande rumwe amabuye ngende nyapangamwe utaboneka ushobora kwishura umuntu adresse turayibaha nimero za telefone z'abashumba ba Foursquare cyangwa se zikanisa murazisanga hano hasi y'ikiganiro rero tudatinze cyane iyo niyo gahunda yari yatuzanye Kitengela twari twaje muri gahunda y'umuganda twakoze umuganda kuri Masarongo cyadunazanye n'abagenzi banje bamwe n'abakasarani abandi n'abantu Kitengela ariko ntibari babizi rero ico kugira ngo dusoze ikiganiro uretse ko tunashoje twabasaba gutanga adresse y'ahantu urusengero rwa Foursquare ruherereye hano Nairobi hari abantu bashobora kuba mu ngo Foursquare ntibamenya hiri bamwe bakabaza ese ni Umoja abandi ni Kayora abandi ni Kasarani n'abantu Kitengela babatese ko bavuga Foursquare hari herereye hagana mwatanga adresse ku buryo n'umuntu wese ushaka kubasura cyangwa se woza kubafasha umuganda cyangwa woza no kwirubura muri Foursquare akamenya adresse y'urusengero ahanterereye neza kugira ngo bimworohere. Okay, noneho cyane nkuko mwamunabona urabona ni nkaho atari hakiriho nk'ibihuru kuntu yego ariko turi munsi ya town ya Kitengela yego nuko bakunze kwita mu ndego mu ndego ya nukuvuga ngo umuhanda wa kaburimbo yugeze Kitengela town uramanuka umuhanda wa kaburimbo wawitsa gutya hepfo gatoya ni wikanisa ryacu riri. Okay. Murakoze cyane ndabashimiye kuba mwemeye kuganira natwe vraiment sinzi wenda sinotinya kubivuga hari abantu benshi ariko ntabwo twobigaya ku buryo umuntu atarumva ikintu nyine hari ukuntu abataracumva kandi ntuwogaye umuntu kubera ko atarumva ikintu ahubwo uzutegereza akabanza akacumva ahubwo ikibazo n'umuntu utarumva ikintu yarangiza akagira reaction ikintu atarumva kuko iyo amaze kucumva ya reaction yagize mbere hari gihe azayitekereza akavuga akigaye ariko ku bantu batarabyumva vraiment ntitwobagaye ntimurabyumva nari nshatse kuvuga ko hari abantu dushobora guhamagara wenda abashumba b'amakanisa bakanga kutwitaba ngo bitewe wenda twebwe murabizi dukora comedy tugira gute bati bitewe n'ibyo dukora ntabwo bo twitaba ngo tuganire nabo ariko ndabashimiye vraiment kuba mwatwitabye mukemera kuduheza ikiganiro kandi tubwira abantu ko Sarongo cyangwa se umurari wo muri Foursquare hano Kitengela ukomeje mwabonye ahantu bigeze biracari kure ntabwo novuga bo inyubako igeze kure ubwaye ariko haracyakeneye ibintu byinshi kugira ngo ikanisa rimere neza rise neza buriya no gusengera ahantu hasa neza ho kwa munezerwa mperutse Kigali nabonye Foursquare nyine iriya yanyu i Kigali nanashimira Bishop by the way Bishop yatubaye hafi Bishop Dr. Fidel Masengo turakorana niwe Bishop wacu hano Nairobi so ibintu byinshi yagiye bidufashamo nawe ndamushimira hamwe n'umudamu wiwe kuko batubaye hafi cyane turabashimiye cyane kabisa turabashuhuje dore mperutse ni Kigali naragiye narinzi ko nzosanga Bishop ariko jonde nabonye yaraje kandi dushima Imana ko yamuhurukije amahoro narimvuze ngo inyubako ya Foursquare ya Kigali nyiherukamwo ni kanisa uzugera n'inyuma uza wamunezerwa kuri gate uzuja kwinjira deja warangije kunezerwa jewe hari ukuntu system yaje kuzuza abantu kubera corona bandika mu mashini kugira ngo mubone kwinjira mu ikanisa bageza kandi abari umurongo uva nkano kuri uriya muhanda wa gari ya moshi ariko nageza ngutindaho nkumva
rero iyi nyubako ya Foursquare hano Kitengera ni ukuri kose dushaka ko imera nubwo itomera nk'iriya y'i Kigali yo ni etage ariko nayo Evan imere nka Foursquare yabasi ijya ya kera iriya Kigali ya kera batarayivugurura ariko oya nti dushaka ya kera turashaka iy'ubu nyine bitewe na design y'ikanisa ko ndabona atari etage narebuze ngo iyi design rifite imere neza abantu bakabisa bakora umuganda bakora sarongo kandi ntibibwire kuri kure cyane ku buryo utotera inkunga umurimo w'Imana wawe ukogwa hano rero turabashimiye ikiganiro cyari Ambuche Show murakoze cyane Nshuti bakunzi rero Ambuche Show nkuko twari tumaze kuganira n'abayobozi ba Foursquare hariya hanze twashatse kwinjiramo hano indani kugira ngo tubereke ukuntu inyubako zimeze hano muri Foursquare twasanzemo abantu nibo bahagarariye inyubako hano muri Foursquare nango harimo ibiti bikomeye cyane mu kandi muri Foursquare mwatangira mwibwira abantu n'ukuntu gahunda z'inyubako zimeze muri Foursquare murakoze cyane amazina nitwa Trésor Ndakikwa yego muri Foursquare nshinzwe ibijanye n'inyubako cyangwa se development nkuko mubibona ntekereza ko byinshi mubibona wenda si ngombwa kubisobanura cyane barabibonye kuko murabona inyubako twubatse mu by'ukuri nakunda cyane abakristo ba Foursquare kuko bagizemo uruhare rukomeye urebye hano bahashize imbaraga bakoresha amaboko yabo uranabibona kigira kabiri batanze amafaranga yabo cyane nk'ubu ngubu ngira ngo abo umuganda twakoze ntekereza ko wenda iyo turamuka dushizemo abakozi byara amafaranga menshi ni akazi gakomeye ariko rero kubera uburyo bitanga bagakora ugasanga hari byinshi basevinze bikakomeza nyine biteza itorera imbere ikindi wenda urabona ko hari igikorwa gisa naho rica abantu benshi ugiye kureba ariko kubera ubwitange bwabo n'ubushake baba bafite bw'umurimo w'Imana bikabatera gukora ibikorwa bishobora gukora abantu benshi cyane ko ni ukuri kabisa twebwe twageze kuri ngira ngo mwabibonye twagwanye n'ingorofani hano hanze hari akazi gateye ubwoba hari akazi ko murabona ikanisa ukuntu rimeze uruhande rumwe nibwo bamaze gushiramo amabuye kandi ngira ngo ikanisa ryose rizajamo amabuye riringaniye gufata ni nivo urabona ko hari ahasaga hano hari hasa n'ahacuramye gutyo ariko aya mabuye azadufasha kugira ngo tuhigure noneho tuze gufata nivo urusengero ruze kuba ruringaniye rwose ariko hano ko ndabona hakiri akazi nibyo twahoze tubwira abantu bari badukurikiranye hariya hanze turababwira ngo umuntu wese ahari nta muntu uri kure ku buryo atanga idafari yiwe mu kugira ngo wenda bafasha abatari hano muri Kenya twe turi hano muri Kenya hari twe twavuye Kasarani hari abandi bavuye hano Kitengera ariko umuntu wese ahari yaramutse yagize umutima wo gushigikira nyine kino gikorwa cy'umurimo w'Imana gihari yo ni idafari giyoje ubu nyine zaroroshe idafari risigaye rica muri M-Pesa inka basigaye bayinyuza muri M-Pesa ibintu byose nyine M-Pesa bisigaye bicamo harabura gucamwe abantu gusa cyane rwose icyo ni ikintu cyiza kandi gukorera Imana ariya natwe turi kuryubaka basanga nejo ari abandi barisigaye mutwaragiye n'ahantu uko byagiye biba hari nayo twubatse imbere yasigaye ni ukuvuga ngo rero umurimo w'Imana ni w'abantu bose ntabwo ari ukuvuga ngo ni abanyamuryango ba Foursquare babarizwa Kitengera ahubwo umuntu wese ufite icyo akora ku nyubako kugira ngo ubwami bw'Imana bwubakwe yabikora rwose n'ubu ngubu hari abantu benshi bataboneka ariko akohereza amafaranga tugafata umufundi noneho akaba yatanze umufundi habe nubwo atokwirirwa bafata umufundi n'aba bantu bonyine baje kwirirwa hano ni akazi ko murabona ko abantu batagangaye ubaguriye na soda bava hano bakamwa amazi bakamanura rino vumbi iryo ni ishurirwa rikomeye ariko hari ikintu tuba twitwaza umufundi cyane umufundi si ufite imbaraga kuruta bano bantu bomara gukora hano bakaja kunywa amazi hano hariho undi muvandimwe mwari muri kumwe wenda nawe sinzi icyo ashinzwe muri Foursquare nimba murabibona twagiye tuganira n'abantu benshi abayobozi ba Foursquare twahereye ku bapasiteri tugera ku bashinzwe development y'ikanisa tugeze no ku muvandimwe hano nawe yakwibwira abantu yarangiza akatubwira nibyo ashinzwe hano kuko nawe tumusanze muri kano kazi kari hano abantu ntibabonerega abantu hano ni mu muganda ivumbi ryarenze abantu bahageze kuva mu gitondo kugeza ubu nyine ntibarataha watangira wibwira abantu nibyo ushinzwe hano muri Foursquare murakoze cyane mbona nitwa Rwizigura Bonheur yego
icyo nshinzwe mu itorero rya Foursquare ndi sekreteri cyangwa se ushinzwe administration y'itorero. Ubu mubona turi hano ku mpamvu y'umuganda nk'uko mubireba. Hari akazi kenshi turimo turagakora ariko turizera ko anytime gashobora kuzarangira cyane binyuze mu masengesho ndetse n'uburyo abantu bakomeza kwitanga mu buryo busanzwe ndetse n'uburyo bwa finance. Murakoze. Okay, murakoze cyane. Hari ikibazo abantu wenda bashobora kwibaza abatari hano kuri tele baba babona ikanisa rimeze gutya, bashobora kuvuga ati byarangiye, wenda n'uwari ufite akantu yokora akavuga ati nabonye byarangiye ubu nyine Foursquare yuzuye imeze neza. Ariko nkatwe turi hano kuri twabashije kuza kugera kuri kino gikorwa haracyaburamo ibintu byinshi cyane. Urabona uru ruhande rurasa n'urwari rucuramye, ngira ngo hano mabuye impamvu muhamu yashyiraho ni ukugira ngo heguke noneho hafate ni bimwe n'aha muzabone gukora ibindi. Murabona iki gikorwa cyo gukoramo hano imbere kugira ngo nyine urabona amakanisa y'iki gihe ajyanye n'igihe, gushyiramo sima, amakaro, podium, murabona ko itarubakwa biracyari bisanzwe. Murabona bizafata igihe kingana iki kugira ngo Foursquare nyine ibe yabaye ikanisa ryuzuye, abantu nyine bareba kabisa bakabona ni ikanisa rimeze neza. Okay, urakoze cyane. Igihe biraterwa n'ubushobozi buhari. Iyo ubushobozi buhari ibikorwa birihuta, ariko ntekereza ko haracyari akazi kenshi mu by'ukuri ureba, kuko turashaka kugira ngo dufate nivo y'urusengero ibe ari nivo imwe. Twagerageje gushyiramo amabuye, imodoka ubu tumaze kugeza imodoka ziri hafi 20 z'imodoka z'amabuye, ariko nanone urabona ko bitarafata nivo. Dufite gahunda uko mubireba hariya, dufite gahunda yo kuzamura amabuye akarenga haruguru hariya ku muryango, level y'ahangaha ise nifashe umurongo mwiza. Nkumva ko hakiri akazi mu by'ukuri. Hakenewe aya mabuye, hakenewe kugura rino taka bararigura. Iyi ni maramu, babyita maramu, kugira ngo noneho dufate level y'urusengero. Niturangiza ibyo urumva ikizakurikiraho ni ugukorogera. Hazaba hakeneye kokoto, hakenewe umucanga, hakenewe na sima bazakora. Urumva mu by'ukuri biracyakeneye kwipanga ndetse n'ubushobozi buhagije kugira ngo duhagurutse kino gikorwa. Ikindi duteganya mu by'ukuri kuko mubireba itorero ryarubatswe, ariko kandi hakenewe gukora nivo y'itorero, hari ibyo bita plaster, ndetse no gushiraho igishahuro kugira ngo ahantu hose habe haresha, mu buryo kugira ngo umuyaga utazoza winjira mu ikanisa, ndetse n'amarange azakurikireho nyuma yaho. Murakoze cyane, turabashimiye abantu mwese mwadukurikiye kuri Ambuche Show. Murumva ko igikorwa cya Foursquare kirakomeje. Mubirebye ni ikanisa ryiza rinini ryasabye wenda bitaje kubaho kwitanga n'ubukristo n'ibindi. Ndibaza ko nta kazi kagoye kuko hano twasanga abantu benshi, urubyiruko, abapapa, hariho n'abamama biriwe mu muganda kabisa. n'umuganda kandi ni akazi katoroshe ko murabona ari amabuye angana kuriya. Iki gitaka ko kirava hanze abantu bakaza bakagisiza hano mo imbere. So umuntu wese wogira kumva afite umutwaro wo kugira icyo yakora kuri uno murimo w'Imana wawo ko hano muri Foursquare muri Kenya yabikora kabisa. Tunashimira n'abamaze gukora bino, ndibaza ko bino byose byakozwe n'amafaranga, kandi hari abandi wenda batari aba Foursquare, umuntu wagize umutwaro gusa akagira icyo akora. Turabashimiye. So n'undi wese wogira icyo yakora, ibikorwa biracyakomeje, baracyari kure cyane, hakenewe imbaraga z'abantu benshi kuko uyu ni umurimo w'Imana. Nkuko mugenzi wacu yatangiye abivuga, yavuze ngo hari igihe hano abantu hano mushobora kubaka rino kanisa haba ari namwe murisengeramo, kuko ntimuzorija iyo muzoja muzorisiga hano risengerwamo n'abandi. So bakunzi ba Ambuche Show rero, Ambuche Show yakigarukiye hano uyu munsi. Twabagereye kuri tele, mwari musanzwe za zindi z'amakapo umugore n'umugabo. Uyu munsi nabo twaje muzi umurimo w'Imana z'ikanisa z'inyubako, niyo mpamvu mwabo. Aha rero pastor, hari akandi kantu gatoya nashakaga kukubaza. Nkuko mubibona, uyu yatubwiye ko ari niwe mushumba wa Foursquare hano muri Kenya, na pastor undi twari turi kumwe. Hari ikintu ejo bundi cyavuzwe ngo pastor wa Foursquare muri Kenya ngo yaguze imodoka
ngo kandi hano urabona biragoye cyane kuvuga ngo hano muri iki gihugu umuntu kugura imodoka akayica wenyine ni ibintu biteye ubwoba sinzi ahantu bo barakoreza ifaranga Pastor ayo makuru y'iyo modoka nibyo iyi modoka iparitse imbere y'ikanisa rya Foursquare ni yawe cangwe ni muturage mbere urufunguzo rwa Yesu iyi modoka wogira ico ubwira abantu kubijanye n'iyi modoka Pastor Okay, hariho abantu benshi bakomeje nyine kubimbaza. Yego. Iyi ni gift nahawe. Ntabwo nayiguze. Ni gift wahawe? Ni gift nahawe. Iyi modoka. Iyi modoka. Ni umushuti wanje wo mu Kenya, mu pasiteri. Yego. Twari tuvuye mu Rugenzi Mombasa, twari tuhafite inama n'abandi ba bishop batandukanye. Ni association y'aba bishop b'abanyakenya baba hano muri Kenya. Kubw'ibahati tujayo Mombasa nibwo bwa mbere nari mpashitse. Yego. Turaganira. Niba ari ibiki Imana izikora ntiwomenye inzira z'Imana niko kujya bibiri zivuga ngo inzira z'Imana ni ibihumbi. Hari n'ubigeze kuvuga ngo zirangana ngo kuriya ziraruta n'amaso y'inzitiramibu. Ngo ni nyinshi cyane. Noneho tuvuye aho muri yo nama nkuko twayitangije icyumweru ca mbere. Yego. Tugeze kuwa kane buri muntu akagenda avuga challenge ze. Kubw'ibati niko nabivuga. Ngenda mvuga nyine ndavuga nti nije ntani modokari mbogamizi. Yego. Kandi ntani yo nari mfite ariko sinanabivuze cyane nkaho nitegereje. Kaho wawisaba. Oya. Nakavuze nyine kugira ngo bumve ko n'igihe uzoza ukerererwa bazamenye ko wafashe matatu. Nafashe matatu. Ya turangije. Mu bishop mu pastor mwaravuga ngo ujana nuwa ngo gari. Ndabanti ya. Arambwa ngo tutakuja konge. Yes. Nono dushitse hano biratura icumweru ca mbere ca kabiri arambwa ngo azaza kundamutsa kwitorero. Yego. Ntiyanaza mu gitondo aza ni mugoroba nkuko hano turaterana igitaramo abantu bose. Yego. Mugahurira mu kanisa rimwe cangwe tugahurira mu itorero rimwe. Yego. Ewana hariho abantu benshi yarampamagaye ndagenda ndamwakira muri hotel ndamugaburira turarya. Turangije dushitse mu rusengero hariho abavuga butumwa. Arambwira ngo hari ico ngo ashaka kuramutsa itorero. Yego. Arahaguruka ashitse kuri podium mbona arampagurukije. Mpagurutse komeza kuvuga ko yanejejwe n'ibikorwa twagezeho by'itorero. Yego. Ngo haraga gift yateguje kuba yamfungira ku ntambwe nateye. Ngo yanejejwe no kuntu nahamagawe nkiri muto. Yego. Ngo anezezwa n'ibikorwa amaze kugeraho. Yego. Ngo aravuga ngo byibura mu muhamagaro wanje ngo harakana agomba kunkorera kuko nanje nakoze umuganda kuko nawe nkuko wantekereje ukava Kasarani kaza gukora umuganda wa Foursquare gukora umuganda hano Foursquare cyo ni gikorwa gikomeye. So arangije arampagurutsa akora mufuka w'ikoti ndani. Okay, itorero twese hamwe inje ku giti cyane natekereje ko ari nk'ifaranga giye kuma k'ibihumbi 20 cyangwa 50 cyangwa iyo ugiye guhabwa umuntu azayamatekereza ibikeye kwamuga barambeza nk'icumi cyangwa 20. Urumva aho umuntu agweza ibihumbi 20 ingahe ngire gutya mbona asohoye contact y'imodokari. Hakubiswe induru ku giti cyanje sinavyumvise. Habe nanje ya warundetse nanje nkufite nubwo kera yashize. Ya nubwo buryo nabonyemo imodokari amfungira iyo gift none ubu ngubu nsigaye nigenderamo ndashima Imana yabikoze cyane gusa sinanejejwe n'imodokari. Abantu benshi batunze imodokari. Yego. Ariko nanejejwe n'umugambi Imana ingirira. Ikizere yakugiriye mu bantu bose akagutekereza ngo ari wowe waheze imodoka. Akagutekereza akampeza imodokari. Cyo ni kintu cyanejeje cyane. Ebana yitwa nde? Yitwa Ben. Ben ni bishop cyangwa ni pastor ni reverend? Ben ni reverend. Aha, Pastor Ben. Sijui kama sijui kama ataelewa hii Kikongo lakini tulikuwa tunauliza kuhusu mambo ya hii gari yenye umepea Pastor John. So haki tumefurahi sana na tunakushukuru. Mungu azidi kukubariki kabisa, ubarikiwe. Kuna nani wanatumianga hapa na nasikianga wanasema ati ubarikiwe mpaka ushangae. Haki Pastor ubarikiwe sana. Tumefurahi hata si pastor mwenyewe hata sisi marafiki zake na hata na Wakristo wenyewe wa Foursquare Church wamefurahi juu hii gari inafanya kazi ya kanisa kabisa. Si ati ni ya John na ni mshirika wake hapa akiwa na shida, kigonjwa, akiwa na safari fulani, pastor anamsaidia na hii gari. So umesaidia watu wengi.
Mungu azidi kukubariki sana.